paul kagame weye nyakubahwa munyamahanga mukuru w'umuryango wacu fpr inkotanyi ba abakomiseri muri hano bakada b'umuryango wacu fpr inkotanyi rubyiruko intore z'umuryango ntishimiye kubona namwe muri iyi nama nkuru y'urugaga rw'urubyiruko rushamikiye ku muryango wacu fpr inkotanyi kandi nkaba nshimira abagize uruhare bose mu gutegura iyi nama kugira ngo ugende neza nk'uko mbona yisa nitangiye neza nkaba nagira ngo mbonereho none aka kanya mbifurize ikaze kuri iki cyicaro gikuru cy'umuryango wacu nyakubahwa umunyamahanga mukuru ba nyakubahwa komiseri urubyiruko iyi nama iteranye nk'uko byavuzwe mu kanya ariko nk'uko dusanzwe tubizi n'ubundi iteranye mu gihe twizihiza isabukuru y'imyaka mirongo itatu n'itanu umuryango wacu umaze ushinzwe ibi birumvikana ko biduha amahirwe muri iyi nama yo kwisuzuma ariko tunasuzuma ibyo twagezeho muri iyo myaka yose ishize ndetse tukareba uko duhagaze ubungubu tukajya inama twungurana ibitekerezo ku bijyanye n'ingamba z'icyerekezo turimo n'uburyo twabyitwaramo byavuzwe inama iragaruka ku nsanganyamatsiko guhanga ibishya bishingiye ku mahame n'indangagaciro biranga abanyamuryango ariko n'abanyarwanda muri rusange iyi nsanganyamatsiko ibumbatiye icyerekezo kigali cy'igihugu cyacu u rwanda twifuza kugira ngo ubirebye neza wabibonamo muri iyi nama biteganyijwe na none ko hari amatora nk'uko biteganywa n'itegeko shingiro amatora y'abakandida bazatoranywamo abazahagarariye urubyiruko mu nama y'umuryango ku rwego rw'igihugu neke aha rero birumvikana ko nta kindi kintu umuntu yabasaba nk'urubyiruko mugomba kubikorana ubushishozi mugatoranya neza aho mubona bazabahagararira koko aho mubona n'uwafata amwe muri bo yaba afasha umuntu ufite ubushobozi usobanukiwe uzabahagararira nk'uko mu mubyifuza birasaba rero ko mubikorana ubushishozi nk'uko bikwiye mukanya navuze ngo u rwanda twifuza u rwanda twifuza iyo umuntu abivuza atyo ushobora gusanga abantu babyumva mu buryo butandukanye buri wese afite uko abyifuza ariko birumvikana nk'umuryango nk'abanyarwanda dufite ibyo dusangiye tugomba kuba twese twerekezaho ibyo bikaba bikubiye mu nkingi eshanu z'ingenzi izo nkingi eshanu z'ingenzi ni iterambere mu bushobozi n'imibereho myiza y'abaturage ni ubushobozi bwo kurushanwa mu ruhando rw'amahanga no kwishyira hamwe n'ibindi bihugu ni ubuhinzi ubu byari ubukungu ubuhinzi bukozwe neza kugira ngo murabizi ko igihugu cyacu nk'ibindi bihugu byinshi bya afurika ni igihugu ubuhinzi bufitemo uruhare runini cyane byaba ari ukugira uruhare mu bijyanye n'ubukungu bw'igihugu uko tubireba byaba ari ukugira uruhare mu gutanga imirimo byaba ari ukugira uruhare mu kuba butunze abanyarwanda benshi muri rusange icyifuzo rero ni uko bwakorwa neza ugakorana ubuhanga bukabyara ubukungu noneho bukagira uruhare rugaragara muri irya terambere ry'igihugu cyacu icya kane muzi ko nko muri afurika mu rwanda dufite imijyi n'ubundi igenda yihuta kugerwamo n'abaturage guturwamo twifuza rero ko iyo mijyi iba ari imijyi iteguye neza imijyi iteganijwe atari ivumbukiweho ijyanye n'imiturire ibereye abanyarwanda bayirimo mu byiciro bitandukanye mu biganiro rero nk'urubyiruko ni ngombwa kuba waba ugutekereza ibyo abantu bakwiye kwirinda hakaba gutekereza ibyo abantu bagomba kwitaho no kureba neza uburyo twese dufatanyije twabigiramo uruhare ibikozwe none bikazubakirwaho ejo ibikozwe none bikaba bikozwe mu buryo burambye atari ugukora ikintu uyu munsi ngo ejo dusubire inyuma tugisenye kubera ko tuba tutabikoze muri gahunda ijyanye n'igenamigambi rikwiye ibyo byose navuze ko ari bine n'ubundi bikeneye inzego zisobanutse inzego zishoboye kandi zikora neza hari uburyo inzego ziba zubatse ariko noneho n'abazikoramo bakaba bazi icyo bakora basobanutse kandi bafite za ndangagaciro twifuza nk'abanyamuryango twifuza ku banyarwanda bose ibi rero biratureba twese ntabwo bireba uyu cyangwa uriya twese tugomba kugenda mu murongo umwe tukabigiramo uruhare ariko birumvikana nk'urubyiruko mufitemo uruhare runini kuko mufite imbaraga kandi tubatezeho ejo n'ejo bundi hameze neza niyo mpamvu igihugu cyacu gishyira ingufu zihagije uko kibishoboye mu kubaka urubyiruko kugira ngo mube mukomeye none mutegurwa ariko muzakomere ejo n'ejo bundi mukomeze ibyagezweho muhanga ibishya na bituma tugira umuvuduko ukwiye muri gahunda y'iterambere nta rero nagira ngo mvuge ko urubyiruko mu cyerekezo igihugu gifite tuzi ko mufite imbaraga mukagira imbaraga zo gukora mukagira ubwenge n'umutima byo gukunda igihugu no kugikorera mukaba mushobora kucyitangira mu gihe bibaye ngombwa twifuza ko urubyiruko rugira icyo cyerekezo kubaka rero twese dufatanyije ni ugutegura umunyarwanda w'ejo ufite indangagaciro gutegura urubyiruko rw'ejo ukundi gihugu kandi rushobora kukitangira igihe bibaye ngombwa tukumva ko igihe urubyiruko rushobora kwitangira igihugu mu gihe bibaye ngombwa mwashyizemo ingufu zanyu zose ibyo byatuma habaho kwa kwihuta twifuza mu iterambere bikaba byatuma ejo n'ejo bundi bishoboka kuba igihugu u rwanda gifite ishema uyu munsi n'ejo n'ejo wundi igikomeza kugira ishema kandi nicyo cyifuzo cy'umunyarwanda uwo ari we wese nka rero mvuga ko mwe muri hano muhagarariye abandi benshi ni ngombwa ko mutekereza ko urubyiruko ari umubare munini mu gihugu cyacu hafi mirongo irindwi ijana urubyiruko kuba muri hano mwatoranyijwe n'abandi ariko ikigenzi babatezeho ni ukuba intangarugero ibyo mukora ni bibe mu magambo gusa ahubwo bikajya mu bikorwa ingamba zose igihugu gikora kigena mugatanga ingero muri gahunda yo kuzikira mu bikorwa muri gahunda yo kwerekera abandi kugira ngo urwarwanda twifuza abari mu iba mbere mutange icyerekezo muri gahunda z'urubyiruko rundi nka rero numva ko muri gahunda y'uyu munsi murasabwa kwita ku nsanganyamatsiko nk'uko byateguwe insanganyamatsiko zikubiye no mu mahame y'umuryango wacu insanganyamatsiko twifuza ko abanyamuryango bagira indangagaciro twifuza ko abanyamuryango bagira ndetse twifuza ko n'igihugu muri rusange kigira muri gahunda y'isanganyamatsiko y'uyu munsi icya mbere biradusaba ubuhanga muri gahunda zo guhanga udushya politiki ni imiyoborere myiza idaheza by'igihugu cyacu nk'uko muzi ko twabihisemo bihe amahirwe umunyarwanda uwo ari we wese aho ari hose kandi mu z'ingufu zagiye zishyirwaho muri gahunda yo kubaka umunyarwanda ntubu zigikomeza binyuze muri gahunda y'uburezi gahunda y'uburezi kuri bose aho habayeho kongera umubare w'amashuri ya leta n'ayigenga mu byiciro byose kandi hakaba hakomeje gushyirwa imbaraga mu kwihutisha ikoranabuhanga n'izindi gahunda zitandukanye zishyigikira abahanga udushya aha nkatekereza ko ari ngombwa wenda ko nakwibutsa wenda ibintu nka bibiri kimwe cy'ingenzi ni uko hari gahunda nyinshi nziza igihugu cyacu gifite tuba twarumvikanyeho ariko rimwe na rimwe ugasanga hajemo birantega aha rero navuga ko ari byiza ko urubyiruko ruba rubizi rukabimenya rukajya muri gahunda yo gushishikariza ibyo ngibyo bitameze neza nabyo byakemuka hano iyo mu burezi murabizi ko tugifite ikibazo ikibazo cy'abana bata amashuri nibyo dushishikariza abantu n'ingufu n'imbaraga mu buryo bwose haba ari ukubaka amashuri menshi haba ari uku ushishikariza abantu kujyana abana mu mashuri ariko uko batangiye mu mwaka wa mbere ukagenda ukagera mu wa gatandatu usanga hari benshi bagiye bavamo mu myaka itandukanye aha rero bikwiye gufatwa nk'isomo buri wese akareba uruhare yabigiramo ku nzego zose kugira ngo abana batangiye kwiga bakomeze barangize iki tugishimangira kubera ko tuzi neza ko uburezi ni ireme ry'iterambere rirambye iyo butagenze neza hari abo ngabo bateshutse muri gahunda yo gukomeza ngo bagere aho twifuza ejo n'ejo bundi baba na none umuzigo ku gihugu bikaba ikibazo twakagombye kuba twarakemuye hakiri kare aha rero nk'avuga ngo nk'urubyiruko rw'umuryango mukurikirane mukurikirane mufashe minisiteri y'uburezi mufashe ababyeyi mufashe inzego zitandukanye z'ubuyobozi zimwe mu nazirimo mufashe abana bo gukomeza guta ishuri ku cyo kirahari kandi dukomeje kukirebera ntabwo byadufasha ejo n'ejo bundi hazaza ikindi nk'urubyiruko cya kabiri navuga nk'igihugu cyacu kimwe n'ibindi bihugu byo mu muryango w'afurika y'iburasirazuba cyangwa se byo muri afurika byiyemeje guteza imbere ibikorerwa iwacu murabizi turavuga tuti made in rwanda twifuza ko ibintu byinshi bishoboka byakorerwa mu rwanda kugira ngo bishoboke uko nyine haba izo gahunda zo guhanga udushya haba ba rwiyemezamirimo batandukanye urubyiruko rugatinyuka rukajya muri gahunda yo kwihangira imirimo rukajya muri gahunda y'inganda mu buryo butandukanye tukabyumva kimwe ariko inganda zikeneye isoko inganda zikeneye isoko ni ukuvuga ngo dushyire ingufu mu gushishikariza abantu gukunda iby'iwacu aho kugira ngo bagarukane n'ababyeyi cyangwa se abana abantu bajye kwishakira ibyaturutse mu mahanga kandi hari iby'iwacu hano mugire gahunda yo gukunda iby'iwacu mugire gahunda igihe ugiye gutanga isoko yo kugura iby'iwacu twoye kwirukira mu bushinwa ngo twirukire ahandi tujye kuzana rimwe na rimwe ibifite n'agaciro kari munsi y'ibyo twifitiye hano ariko ibyo bishoboka ari uko twese twabyumvise kimwe tukagira gahunda yo gukunda ibikorewe iwacu kenshi hari imvugo yo kuvuga ngo wenda ntibifite ubuziranenge bukwiye ukabirenga ukagenda ariko ni natwe dufite inshingano yo kubaka ubuziranenge ibyo tunenga nitwe dufite inshingano yo gukosora kugira ngo bijye ku murongo twe kwita na bamwana ntidutungane agatoki ahubwo habeho gahunda yo gushyira ingufu mu gushishikariza abanyarwanda gukunda ibikorerwa mu rwanda habeho gahunda yo gushyira ingufu mu rubyiruko kutararikira ibyo hirya no hino kutihutira gushaka iby'ahandi ahubwo gushaka iby'iwacu byaba ngombwa bikongererwa agaciro byaba ngombwa hakaba gukurikirana kugira ngo binozwe bikorwe neza uko bikwiye ariko tutabitereranye ngo ntibirwarize ngo dufite ahandi turashaka ibindi waba ugiye kugura uri umukozi wa leta ushinzwe amasoko ikintu cya mbere cyiza akaba ari ukugura ibyo mu rwanda yaba ari intebe yaba ari ameza yaba ari ibindi bikoresho bitandukanye hera ku byo mu rwanda niba ubwo buziranenge butanoze ukorane n'inzego n'ubundi zishinzwe kuba zikwiye kunoza zibutswe zikurikiranwe twese dufatanye ariko duhindure nta gihugu na kimwe cyateye imbere gitejwe imbere n'ibikorerwa ahandi bya bindi tuvuga byo gushaka imirimo bya bindi tuvuga byo guhanga imirimo bya bindi tuvuga kugira ngo tubone akazi abantu bakora uko wohereje amafaranga hanze ugura ibintu hanze niko uba wohereje n'imirimo hanze kuko abo ujya kugurira bakoresha iwabo ariko iyo uguze hano yaba amafaranga arahererekanywa akagenda agirira akamaro inzego zitandukanye zayagezeho kandi bikongera imirimo mu gihugu ibyo rero mubyumve kandi mu mubigire ibyanyu nk'urubyiruko mu nzego zitandukanye abanyamuryango mu mubishishikariza abatarimo ariko mwumve ko icyo ngicyo tugifite ku isonga kandi tugishaka mu iterambere rirambye uwo ni umusingi ntabwo twawunyura iruhande mkanatekereza rero ko muri iyi nama ibyo mu biganiraho kandi mu myanzuro mukumva ari ibintu mukwiye kugira ibyanyo icyaka biri inama y'umuryango n'indangagaciro ziranga abanyamuryango kimwe n'abanyarwanda muri rusange ni byiza wahanga ibishya ni byiza wakora ibintu ariko igihe cyose igihe cyose udafite indangagaciro nyarwanda hari igihe ibyo ukora bishobora gusenyuka vuba kubera ko wenda ushobora guhura n'ibishashagirana bikaza vuba vuba ariko kubera ko wabuze indangagaciro nabyo bigasubira inyuma vuba vuba aha rero nkavuga ngo ni ngombwa ko ikijyanye n'amahame tugomba kugenderaho nk'umuryango mu byumva mukabigira ibyanyu ibijyanye n'indangagaciro tuvuga zitandukanye mu byumva mukabigira ibyanyu kanya navugaga ibijyanye n'ubuziranenge rimwe na rimwe hari igihe dutunga agatoki ahandi ukabona yaba ari umusore cyangwa umuntu uwo ari we wese washinze byaba ari iduka cyangwa se byaba ari uruganda yajya gukora pubulisiti biriya byo kumenyekanisha ibyo akora ibyo yanditse bikaba byanditse nabi mu kinyarwanda wabisoma ugasanga ikinyarwanda gikocanye rwose kandi aribyo bimuranga yabishyizeho ngo bizagumeho bijye bikurura abantu bamugana iyo ubonye ibi byanditse nabi ubwo ubona ko ari tereriyo ntabwo yita mu gushishoza ngo akore ibinoze bitangira no kuguha impungenge niba koko ibyo akubwira kuza kureba ibyo abyitaho ntabwo byari bikwiye ko ikintu wowe wumva kigomba kukuranga cyiza gifite intenge ibyo kandi birahari hirya no hino nkatekereza ko hari ibintu abantu bakwiye gukosora ntabwo ariyo mpimu ndangagaciro icyo kintu cyo gushishoza ikintu kijyanye no kwita ku byo ukora icyo nkatekereza ko hari ikintu kiganisha mu kuguhesha ishema kandi tubikomeyeho murabizi dushingiye ku mateka twanyuzemo nk'igihugu dushingiye ku muco ikintu cy'ubumwe bw'abanyarwanda ni ikintu gikomeye gukorera hamwe kuzuzanya kwibonanamo kuko turabona iteka ryose ngo abishyize hamwe bagira ingufu ntakibananira ariko iyo abantu batangiye gucika gucikamo ibice abantu batangiye bamwe kwitekerezaho akumva agomba guhangana n'undi za ngufu ziba zitatanye ziba zitatanye kubera ko iyo dusubiye mu mateka yacu dusanga igihe ubumwe bw'abanyarwanda bwasenyutse ariho n'igihugu cyatangiye kujya mu ngorane kandi abagishenye bumwe muri iyo gahunda bari bafite icyerekezo kirekire cyo kudusenya nk'igihugu ntabwo rero dukwiye kubaha icyuho ngo dukomeze tubahe icyuho dutere mu ndirimbo mu ndirimbo baba bateye noneho natwe dukomeze uwo murongo iyo ndanga agaciro tuyikomeyeho nk'umuryango kuko mu mahembo y'umuryango murabizi neza ko ingingo y'abanyarwanda ni ikintu gikomeye hari byinshi bitandukanye iyo dushimangira ikintu cy'ubukungu bushingiye ku mutungo kamere w'igihugu tugaruka cyane kumva ko umutungo wa mbere w'igihugu ari abanyarwanda ntabwo tuvuga ngo umutungo wa mbere w'igihugu ni uyu cyangwa uriya mu banyarwanda umutungo wa mbere w'igihugu ni abanyarwanda abanyarwanda bunze ubumwe abanyarwanda bubakiwe ubushobozi abanyarwanda bafite indangagaciro z'ubupfura kirazira abanyarwanda bafite ishema ryo kuba abanyarwanda kumwe icyo rero mpamvu ngo ni byiza ko igihe muganira rwose mwumva ko hari ikintu dukiri mu ndangagaciro kandi gikomeye cyane twifuza ko umuntu uwo ari we wese uyu munsi n'ejo yakigenderaho kandi akacyubaka uko ashoboye nk'urubyiruko rero ni ngombwa ko mu by'umvuko izi ndangagaciro zirakomeye ntidukwiye kuzumva gusa ngo tuzifate mu mutwe ahubwo abanyamuryango dukwiye kubigira ingiro bikaba imibereho yacu ya buri munsi kandi tukabitoza uwo ari we wese w'umunyarwanda kugira ngo abigendereho bikaba ubuzima bwacu kandi ubundi ntacyo idashoboka iyo abantu babishaka cyane cyane iyo ari ikintu cyiza buri twese tugomba gufatanya kugira ngo tucyubake kandi gikomere gikomeze duhereye ku bumwe bwacu nk'uko nabivuze muzi neza ko ari zo mbaraga zacu ko tudakwiye kwemerera uwo ari we wese wagerageza kuducamo ibice ibi tukumva cyane kuko ibi tubyumva cyane kuko nk'uko nari nabivuze igihe cyose ubumwe bwacu bwacubanganye nibwo n'igihugu cyagize ibibazo gukunda igihugu ni ihame rindi dukomeyeho twumva ko mu biganiro mu nyigisho za buri gihe ushishikariza ababyiruka gukunda igihugu ari ikintu n'ubundi bagomba iteka ryose guhora bashyiramo imbaraga aha rero nkumva ko byumvikana ko ari inshingano za buri wese no kuba igihe byaba ngombwa kukirinda buri wese yakumva bimurimo kandi akabihagurukira ariko ibyo byose tukavuga ngo bijyana na none no kubaka imibereho myiza mu banyarwanda kuko iyo ukunda igihugu n'ubundi wubaka abo banyarwanda gahunda zose dufite z'umuryango z'igihugu ni ukugira ngo twongerere ingufu n'ubushobozi abanyarwanda kuko tubakunda tukaba twifuza rero ko nk'urubyiruko rw’ejo n’ejo na hazaza ibyo byose mugombye kubyumva muri ubwo buryo bikabaranga gukunda igihugu kuba wakwitangira igihe cyose bibaye ngombwa guharanira ko umuturarwanda agenda yiyubakamo ingufu umunsi ku wundi akagira ubushobozi mu rwego rw'iterambere ariko akagira n'imibereho myiza kubera ko imibereho myiza ari isoko n'ubundi y'iterambere ufite imibereho myiza bimwongerera ingufu zo gukomeza ejo hejuru n'undi hazaza ibyo byose bikajyana n'ubupfura ubupfura mu rubyiruko ubupfura mu bakuze urupfura uwo ari we wese uko mu muco wacu ugupfura ni ikintu gikomeye cyane kandi udafite ubupfura arapfayonga uba apwayonze ntiyubake igihugu ngo gikomere n'uruhare atanze ntirugaragara neza aha rero nk'avuga ngo ni byiza ko tubyumva gutyo tugatuma abatubona aho twaba turi hose umunyarwanda iyo tuvuga ubunyarwanda bwaba ukura ryashema ry'umunyarwanda ka gaciro ni ku munyarwanda twifuza ko aho waba uri hose haba ari mu rwanda haba ari mu mahanga ibyo ukora biba bigaragaza icyo cyerekezo kandi ibyo ukora ukubonye koko akakumva ko uri umunyarwanda bavuga batubwo ari umunyarwanda ugiye kubikora biragenda neza rwari habonetse umunyarwanda nta kibazo kandi twa twishimira ko muri rusange aho abanyarwanda bageze ubungubu ishema ni ryose nkaboneho umwanya rero wo gushimira nyakubahwa perezida wa repubulika n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu ingufu zitandukanye zakoreshejwe kugira ngo isura y'umunyarwanda ku rwego rw'isi mu ruhando rw'amahanga ibe isura nziza cyane icyifuzo rero mu nama nk'iyi ntibizabeho na rimwe gutezuka uruhare rwanyu rwo gushimangira ibyagezweho no guharanira ibishya biza byiyongeraho ariko ibyagezweho nta na kimwe gishobora gusubira inyuma ibyo bikajyana n'umurimo unoze ko nanone turavuga ngo ibyo byose bishoboka ari uko aho ukora aho ukorera iby'uko rushinzwe iteka ryose uharanira kunoza ibyo rero bikagira umwanya bikaba nk'inkingi ya mwamba mu iterambere ry'igihugu cyacu ntitwabasha guhanga ibishya tutanoza iyo uhanze ibishya bitanoze ntibigaragara iyo usanzwe utanoza niyo wahanga ibishya abakugana baba bake kubera ko icyizere aba ari gike aho rero nkavuga ngo ikintu cyo kunoza ibyo dukora iteka ryose ni ukugiharanira. giharanira kugira byinshi byiza kubera ko muri uru ruhando rw'amahanga isoko ryabaye rigari isoko ryabaye rigari urubyiruko muri gahunda z'ibyo muhanga muri gahunda z'ibyo mukora ntimutekereze u rwanda gusa ubu turi mu ruhando rw'amahanga turi mu miryango itandukanye ariko by'umwihariko twatangiye gahunda y'ubuhahirane mu rwego rwa rw'afurika yose ubwo ni ukuvuga ngo nimwe mugomba kuba ku isonga muri iyo ntambara ku rundi ruhande ariko iyo tujyanye na none n'ibijyanye n'imitekerereze ya politiki mu kumva ko mugomba na none kuba ku isonga mubaharanira afurika yunze ubumwe mubaharanira ko afurika yigenga mubaharanira ko afurika igira ingufu mu ruhando rw'amahanga mu iyo dukorera urwanda ariko tunatekereza ko tugomba gufasha muri gahunda zitandukanye mu guhindura imyumvire kugirano afurika yacu igire ijambo mu ruhando rw'amahanga ngo iyo panafuricanisme nimuzayinyure kuruhande muri gahundazitandukanyesimiyoboee myiza yimakaza demokarasi igatanga yi urubuga ariwe wese ngo atange ibitekerezo kandi agira uruhare mu bimukorerwa ibyo ni cyo cyerekezo igihugu cyihaye ayo mahirwe dufite nk'abanyarwanda ayo mahirwe dufite nk'urubyiruko ntazabanyure ku ruhande bimwe byaza umusaruro kuko muri gahunda z'imikorere y'ibyo abantu bakora byose iyo ufite aho ukorera bikaguha amahirwe yo gukora ibyo ushoboye bitandukanye hagaguha amahirwe yo kubona ibyo abandi batabona iyo batari mu gihugu nk'icyawe byaba ari ibintu umuntu afite nk'ikirezi kandi mugomba kumenya ko kera aho kugira ngo mubinyure ku ruhande tubitezeho rero gukomeza kubaka u rwanda mu cyerekezo twihaye mukomeza kugera ikirenge mu cy'inkotanyi bakuru bacu mu cy'inkotanyi bakuru banyu ndabifuriza kugira inama nziza nongera kubaza gukomeza kugira uruhare mu guhanga ibishya bishingiye ku mahame n'indangagaciro z'abanyamuryango ba fpr inkotanyi n'abanyarwanda muri rusange tubijeje gukomeza kubaba hafi dushakira hamwe ibisubizo by'ibibazo bigihari bigendeza iterambere ry'urubyiruko ndetse n'iry'igihugu muri rusange turabibijeje ariko kubibizeza ntabwo bivuga ngo musigare ku ruhande ahubwo mwebwe tujyane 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 aha rero mfunguye ku mugaragaro iyi nama nkuru yanyu kandi mboneyeho n'umwanya wo kubifuriza noheli nziza n'umwaka mwiza w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu murakoze